Ni waranyokereza n'ikigore ese ku mugore mukuru yarankuyemo niyo kotsa yasubira mu kazi ndiyeho Wini mvanizo njabe imbere kuko sinzi cyane Chiar eu tirez de cor în tașul unde mi-s vrea în casă. Mi-e bătate. E ce gori să vă răgihit. Deja cum o gore mucuru, go toca, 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 în goja, go hake eu moto. Nadjera cum muton, go toca, toca, toca. Vusa vă gore muca biara. Vusa a heruca gahana de iar cu iubu gaia magam, bugenda cu gavodi de si a tetese. Nu e se moriwe. Ha horiwa aves, ha gomintura nyamnes. Ati nzira rero uva ahangaha ibyo wirwunyurira ngo ndi umugore mutoya asanga umugore mukuru akugabura gukora ibyo wifuza byose gira vusokane izo njaburo njya kususiza kuri ibigori ndazicaho sohoka nyinge nigire mu kazi ubwo gira vava wanindije gira vuba sohoka Wini Basi muri tremosi nta n'igikoma kirimo
umensubire mu kazi aho niho muhera mu bimbigi kwa mu muntu wo mugabo aso ni amafaranga ufite ngo ujye mutubari kuryara sanga umugore abye ko mabigwe cyane cyaya baya bitetse na warabize sohoka mvira hano nyinge sohoka gye Kigali umva kigali narahageze nararyoshye sigaye nambara neza nambara imyenda ya mabuja nasize inzara umva shafa yize ngo bibabyoroshye nyigera kigali byarabanje birancanga ubuzima buracanga bwaho ubwo bajye bambwa ngo ni neke ifiriti nkagenda nkifatira ifiriti nkayitogosa bambwira ngo ninjye guteka ngo imifupa mwisombe nkaza ni mifuka nkabari yo nekamo umva byari byaracanze ariko ubu ngubu maze kumenyera Maza kumenyera ahubwo naho uzabura kuza ikigali. Yewe uzabura kuza ikigali naho ubundi. Reka mbande mvana amazi hano mu nzira. Mabuja ataza akayahasanga. Byaba ari ikibazo. Ubu ngubu bashobora kuyahasanga natayahakuye bagahita banyirukana. Yewe ubwo nuko rero numara nujya kuza rero uzahita umbwira. Ibi ni ibiki? Ihangano banguka zawirukanga zawirukanga utabare nyabuni zawirukanga utabare ihute banguka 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 birakomeye cyane eba Kibiriti cyanjye ngo numugabo cyapfuye uyu munsi niba ndagusohokana yamaye ibintu byinshi yamaye inzu twanagurishamo nimwe tukigende ngwino ngusohokane ku Gisenyi yapfuye abona yasize nanjye ndiki uraza mu gihe kingana iki wafasha akamoto basi ukabanguka baba rero banguka wanje mwe nubwo mwampahanye mukamfata nabi ariko nafashe icyemezo cyo kwiyahura kuko nabonaga mu mahana hamwe hamwe ngenda handi nkagenda mumfata nabi ndabikwinginze rero abagore banje muzanshingure neza munshingure mu cyubahe dore imitungo nsize ni myinshi mwakwifatanya mwebwe n'umugore mutoya mukanshinguza nta kibazo muzabyumvikaneho nk'abantu nanye nigeze mahana mu gihe nari nkiriho bagushingura neza bagushingura neza se kuki kuko bazi uko waraye hano kuko bazi uko wagiye ubwo bongera bakoroza uje aha ngaha kirajyana n'ibipapuro byawe ndaje mpamagarira hamara ryawe rya kabiri rize rigushinguze nge nta mushobozi mfite cyangwa tugabane azane kimwe cya kabiri nanye kindi Nese ko utazangura ibintu mbi umugabo wawe biragenda bite Banguka rwose nyihanganira ubanguke nawe uzure ibyo
niba yanaguye iwawe niba nayo wamuroze yavuye hangaye kumuma yavuze kajeje kukureba none re baragarutse ndebye hanze nsanga umuntu yapfunze ngwino urebe rwose bimfashemo nawe banguka n'ubundi bari baramuntwaye nihabara ryawe ngwino tubikemure amvira hangaha umujyane ntumbi y'umugabo wa rwose yitwara Nu e ce jură cubi. Eva, iri cur. Eza, cantas. Sava, nu. Așa, bem fugând cu niște copii apuie. A da pufa. Ai mai găs cu atu apuie. Singur de apuie osă. Nandia, cum găs, mana, sing. Cum bana mări cum osă, că mă frang găs, mă namu curam, mă muraiam. Boia guhagute, coia guiu anje. Am aflat că am murit. Asunde unga, amafaranga mu musatse mwikoremo mu mushingure mwamuta muri toilette mwamushyira isimbi zara hose manyuzo n'ibifuka mu mufate mwamutsindagira mu cyo mwamuta muri puberi mwamushyira muri toy ibyo ni byanyu ngiye naruhari mbifiteho kurupfurwe aya gushyiza inkoko shyiraho inkoko inza duserebure na madamu wa muntu atu uza kugwenge n'iki atuyobya cyarangiye we mucoma bikurikirane bwire na barman imbera ka wayini sindashaka kurara meze neza ndaza kutura umubiri rwose nta kibazo ntaribi shyiraho inkoko urebe n'ifiriti ushyireho n'akamaronezi gakeya gerageze dore n'abantu babuja mpfu yapfu rwose nange hari akabazo mfite yego uzungu yapfuye ufite ikihe kibazo se kandi wowe urabona ko ya mafaranga yanjye mufitiye Nu am făcut nimic. Nu, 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 nu
uko nari umukinyi wa comedy cyangwa wa film bahaye igikombe cyangwa awards zose nkazitsindira ariko bakina umutwe kugira mbarebe koko bicemo harya ngo bampambe nkimbwa iki nacyo do nibiri net wa mukozi harubwo nasezeranye nawe uri harubwo nasezeranye nawe uri amukoze ejo nzasezerana nawe yegukana imitungo yanjye yose ariko muwe muretse gato kari umuntu ngiye guhisoma sibyo muwe mundetse kanze mbereke wariwa uruje za magabo rero reka kakubeho mwakoresheje za nkoko ngo mugiye gusoka ngo mugiye kurara mu mabate no mutubari Ariko ahuriza waka amafaranga oyakagaho oyashyize nago yaza ngo uyako ayo basopye umugabo wanjye reka twese katubeho sinshobora kubyumva aho reka twese katubeho namubwiye Sheri kana nono mubwiye wese ni wewe waba Sheri w'umuntu basi wambabaye Sheri mvuga nuriya ngo ino Sheri subwo atubabariye ko Nta Sheri w'umupfu nyene. Nta basheri babapfu baraha. Sheri yiziri. Yiziri. Kirakibiri nete nacyo ni gitambuka.